Reka twerekeze no ku gisubizo umukunzi wacu yatubajije ikibazo yibaza nimba ibyo kurya bitubuye bigira ingaruka. Christophe Wizeye, nkuko bivuze rero bamwe bagira impungenge, ariko ibintu byose bikorwa buriya ari ibintu byo kugira ngo hagire igisubizo kiboneka ku bibazo bihari. Uburyo rero dukoramo bivuze ubutubuzi bw'imbuto, ahubwo nge nabyita gukora imbuto nshya. Uko dukora imbuto nshya, hari gukora imbuto nshya no gutubura imbuto. Dushobora gukoresha biotechnology nk'uko twabivuze, cyangwa se ikoranabuhanga mu buhinzi ishingiye ku binyabuzima, reka mbyite gutyo. Ariko njye namara impungenge abahinzi cyangwa se abantu barya ibyo dukora, ko nta kibazo kirimo rwose kuva iryo koranabuhanga ryatangira gukorwa ryo gukora ibihingwa bihinduriwe turemangingo. Nta kibazo kiravuka, nta muntu uragira ikibazo ngo nicyo cyabiteye, ahubwo twe kandi n'uburyo busanzwe dukoramo imbuto nshyashya, urebye nuko ari uburyo gakondo bwa kera butwara igihe kinini, bikorwa kimwe. Kuko icyo dukora ni ukongera ibitari biri mu gihingwa, tukongeramo tubye, niba harimo imyunyu ngugu mikeya tukayongera ikaba myinshi, niba harimo kutihanganira uburwayi tukongeramo kwihanganira uburwayi. Nta kintu cy'uburozi kindi kijyamo, uburyo umuntu yagira ubwoba cyangwa yagira impungenge zo kurya ibyo bihingwa twakoze dukoresheje ikoranabuhanga. Ubushakashatsi rero bwagaragaje ko ibyo bihingwa bikoranye ikoranabuhanga bishobora kongera umusaruro, nicyo kintu cya mbere, bikera byinshi ku buso butoya. Ikindi bwagaragaje ko nta kibazo kubirya rwose, navuga ko bifite ubuziranenge bwizewe. Kandi ikindi, buriya inzira binyuramo ni ndende kugira ngo bigere ku isoko, hazamo ibigo bitandukanye byo kureba niba koko ibyo bintu ari ibiryo. Ntabwo njyewe nabyuka mu gitondo nkore imbuto nshya ngo nyishyire ku isoko ihite itangira kuribwa, hari inzira ndende binyuramo. Hari ibigo nka Rwanda FDA, kino kigo gishinzwe ubuziranenge ku biribwa mu Rwanda, ntabwo twashyira ku isoko izo mbuto batabanje kubyemeza ko ari ibyo kurya. Hari ikigo cyitwa REMA, nacyo kireba niba nta kibazo ibyo bintu tuzanye byazagira ingaruka ku bidukikije, ku bindi binyabuzima bihari. Urumva rero ko ubushakashatsi burakorwa, kandi n'ibyo ngibyo tuvuga ngo tuzajyana mu bahinzi, ntabwo tuzabijyanayo izo nzego zindi zose zitabanje kwemeza ko ari byiza byagera ku bahinzi, ntibigire icyo byangiza, ahubwo ko bifite akamaro.